hari nuko abantu batanemera situation onana onana yasinye 2015 ahabwa 5 ngira ngo hasigara 10 ayo mafaranga yarayishyuzije kugeza ejo bundi ku mwaka we wa kabiri ujya kurangira nibwo yabonye recruitment ye ya nyuma sibyo imishahara ntiyigeze ahembwa neza ahembwaga nabi igice gutyo n'ubajyanye imyenda ya meza urumva n'iso mukinyi waheraho mwicaza ngo ngera amasezerano sa bafana biba byiza ko bakira realite za equipe yabo bakamenya ngo situation turimo si sabo mukinyi nkabonana ngo twongerera amasezerano yabayeho nabi muri iyo myaka yahembwe nabi ikintu cyiza gusa gihari nuko ikipe iba yaramuhaye platform yo kwigaragaza natari impuriki mugiriye ariko simuwe nawe nuko ashoboye cyane none se badashoboye nibaho uburyo bakananirwa cyane rwose kuko barahari benshi kandi wanabyita ko wenda yigaraga yabikoreye kwigaragaza savara bikoreye kwigaragaza ariko binafashe ikipe iyo umuntu atsinda ibitego se ntago bifashe ikipe nuko nguko ubwo rero yaje guhembwa muri ibiro ryarimo abarayo benshi nabonye harahembwe n'abafana bari bitabira imikino yose ya Rayon Sports harimo umwe hari umwe watsinda itike yo kuzaherekeza Rayon Sports kuri match yabo ya mbere Confederation Cup ibintu nabonye abafana batarabyishimiye mu rukoko batamuzi ariko ukibaza ko kwanya ari tombora barababaye cyane kuko ngenda ndi kumwe na bakoze tombora basi udupapuro tw'abafana bose barebye imikino yose bari babazi se ahantu ngo biyandikaga kuri bari kugura amatike izi match Rayon Sports yakiriye niba 76 bakoramo nyine atsinda umwe ko nari ndi kumwe na Jean Paul rigara bari bitazi mese bari bose niko bagomba kumenyana hagati yabo hari umuntu waza kureba match akita kuko niba yaraje kureba match kabure watsinze ngo bumvaga nyine ano mazina azwi ariwe ngo yatombora akumva ari nk'abantu rwa rutabura bari bahari bose bateje akavuyo ngo ntabwo byumvikana ngo ni gutegura ngo atsinze atazwi se kandi ari tombora arebye imace aba rero bose se mu gihugu ugira ngo baraziranye ntabwo mwamenyana mwese wasanga ari no si byo Saidi yatubwiraga ati Sadate bavuga ko atari umuntu tugena ari muzi indi perezida muri za 2007 ubwo rero nuko byagenze muri Rayon Sports onana rero byaje kugenda gute kuko yavuye haranye najya muri Tanzania yavuye hano nyine bucya ajya muri Tanzania yavuye hano bucya ajya muri Tanzania Willy Rayandre Esombe Onana agera muri Tanzania ari kumwe na Wakala manager we ntabwo umuhango wo gusinya yajyanye na Hategekimana Corneille fitness coach yarari ngira ngo yari yagarutse muri AS Kigali niba ntibeshye Hategekimana Corneille rero ni umu instructeur wa CAF mu bijyanye na fitness ni umutoza ubimazemo igihe Robertinho rero bakoranye muri Rayon Sports niwe wifuje ko yamusanga hariya bakongera bagakorana Corneille ngara byumva cyane biriya bintu arabizi pe ariko arabizi umufata ni umuhanga ariko utari ku rwego rwa Serge Serije niwe waciye impaka byibuza ko twakwitanga nimero ya mbere ariko na Corneille bimazemo iminsi kandi arabiye burese ahubwo njye mbafata muri mu rwego rumwe ambari ari tayari bose bafite formation bose wenda we nuko yagiye mu national icyo wenda Serije yamurusha ni ukuba wenda yiyapudetinga cyane kurusha uriya ariko ubwo ni ugiye kuba fitness coach wa Simba asanze Robertinho n'ubundi babanye muri Rayon Sports Hategekimana Corneille sinzi niba Magnifique yabonye ifoto ye ayishyireho nawe ni umunyarwanda ugiye muri Simba Esombe Willy Onana ngira ngo ejo tuzagaruka muri details z'uburyo yagiye muri Simba kuko ni ibintu byari byoroshye byari birebire gusinya se yamaze guterekaho cyangwa yamaze gusinya navuganaga na Wakala mubaza ifoto mbwira ko bitemewe n'ikipe babangiye gufotora aho byabereye ntago byemewe ariko bambwira ko bamaze gusinya bemeranyije isezerano y'imyaka ibiri
witwa Leandre Willy Esombe Onana akaba ari umukinnyi uzakinira Simba mu myaka ibiri iri imbere. Ubwo icyo abantu ngira ngo bamwifuriza ni amahirwe cyane, amahirwe kuko uzarisisa muri shampiyona yarwanagaragara amakipe atatu yaramushatse ariko birangiye Simba ari yimutwaye. Ikipe yitwa Falaba yo muri Maroc ikina mu Mangwende yaramushatse cyane, hanyuma ikipe ya Flora Ibenge kandi yewe harimo ntambara ariko barabara recruit bazaba sinzi ngo aho bazaba bari ari mu Faransa ni bari he sinzi ikipe izaba ikorera Al Hilal Omdurman ni ikipe ifite ubushobozi nayo yamushakaga ariko birangiye afashe icyemezo ariko Simba iraziruta yerekeza muri Simba iraziruta kuko iri muri Super League iri muri Super League ariko nyine nanone Maroc ni igihugu gikomeye umva Falaba izakina Champions League nayo kandi ubwo ikiba kirimo nama ni ugupezanya ku mafaranga gusa uruhare runini kugira ngo nanabe convinke kujya muri Simba kuko na manager we niho yifuzaga ko ajya rwagizwe n'umuntu bita Ruvumbu Ritsinzinga Ruvumbu niwe wamubwiye ati shahure muri umuntu wanjye ndakubwiye ibitekerezaho kabiri jya muri Simba. Ni ikipe nini, ni ikipe ifite izina ariko kandi ni ikipe izaguha agaciro hariya mu Barabu bazi ko bazi umupira, bazi ko birabura tutazi umupira ntibakuba, iyo bagushaka ubona bakwitayeho ariko iyo uhageze nta gaciro baguha. Umuntu wese yakwicaza, umuntu wese yakwirukanisha ntabwo rwose ari ahantu heza ku muntu nkawe. Njye nkugira inama jya muri Simba. Simba si ikipe ntoya ukurikije Falaba, Simba irayiruta kuva nkawe kugera hehe. Ni ikipe yageze muri kimwe cya kabiri, ni ikipe ihora mu matsinda, Falaba ntiherukayo. Ati rero wikora ikosa jya mu ikipe yitwa Simba. Onana rero yahise ajya muri Simba ariko ntabwo ari ibintu byari byoroshye kuko manager we Alex bari banageze no kuri ambasade ya Misiri ya Maroc bagiye gufata visa umukinnyi yadesize kujya muri Farab cyane rwose. Ku mafaranga se bimeze bite yaranganaga ku mafaranga byasaga nk'aho bijya kungana, itandukaniro nuko Faraba iyo yamuhaga mu mushahara ariko Simba ikayamuha ikayamuha muri rakiritimu kuko yagira icyo ahita akora cy'igikorwa remezo cy'ikindi. Ariko urumva ni ibintu byabaye birebire. Ikibazo cyabaye ni uko hari abamanaja b'Abarabu babanje no guca kuronana, nyuma bagera kuri manaja we aronana ubikoze, urumva bari muri iyo deal sibyo. Ariko manager we wakara akavuga ati nge ku bwanjye nibyo koko amafaranga arimo hano muri Farabane bashobora gutanga umushahara ugera ku 12,000 ariko nta rakiritema batanga ikindi garanti yo gukina sibyo. Nkubwira ati iyi kipe ya Faraba uretse aba manager nta mutoza muravugana, nta muyobozi muravugana. Sibyo. Simba prezida ubwe wa Simba mwarivuganiye sibyo. Prezida umutoza mwarivuganiye sibyo, muranaziranye. Iyo ni garanti yuko agiye kugira ute ikipe gushaka umutoza agiye oya wacu je cy'umukinyi abo n'undi ntagiye nk'umutoza ugomba kwikorera kariyeri ugomba gukora ariko aracyahara ubu sibyo. Ubwo bese bivuga ko Simba ibintu bya Kalisa Milton isi nabivamo El Hilal Omdurman nayo ngo izajya muri Maroc arakoze cyane. Ubwo bivuze ngo ibintu bya Milton bese bivamo kuko urumva sinzi ko yabatwara bombi kandi bakina poste aba isa bivamo kuko bavuga n'amakorera gamuzana muri